Yesu ashimwe cyane. Imana ibahe umugisha, ndagira ngo mbasomere ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya, igice cya 3 umurongo wa 3. Haranditse ngo: "Muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri." Iri ni ijambo ry'Imana. Pawulo arimo arandikira itorero, arimo arandikira aba bantu b'Abagalatiya, akababaza ngo: "Mbese mwatangije iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri?" Abagalatiya bari bafite ikibazo cy'uko bari barahindutse. Imana itugirire neza cyane. Umuntu agatangira ari umunyamwuka, ari umuntu wizera Imana, hanyuma nyuma agakora ibitandukanye.